cumi na kumwe cyangwa se Ugushyingo ni ukwezi gutangirwa n'umunsi mukuru w'abatagatifu bose. Muri uku kwezi rero k'Ugushyingo tunagerageza kwibuka abacu bapfuye tubasabira. Murizi sabira abacu bapfuye ukwezi kose kwa Ugushyingo kwa 12 kubera ko abavandimwe bacu bapfuye turabakunda kandi nabo baradukunda. Nubwo mama wapfuye cyangwa papa wawe cyangwa abavandimwe bawe bapfuye cyangwa se inshuti zawe, ntabwo byarangiye. Ugomba guhora uzirikana ko bitagize gute bitarangiye. Ugomba kuzirikana buri gihe ko bitarangiye, ntabwo byarangiye. Ntabwo ubuzima burangirana n'umubiri, sibyo? Kuko ufite umubiri ukagira na roho. Ndimo kuvuga ko tugizwe n'umubiri n'iki na roho. Tugizwe n'umubiri na roho. Rero iyo dupfuye tubona ko roho n'umubiri bihise bitandukana, noneho umubiri ugashyingurwa, roho ikazamurwa ku Mana, sibyo? Rero roho z'intungane tuvuga ngo ziri hehe? Ziri mu biganza by'Imana. Roho z'intungane ziri mu biganza by'Imana. Abo nibo twita abatagatifu. Roho z'intungane ziri mu biganza by'Imana. Ariko hari igihe iyo nzira yo kugana Imana tuvuye muri uyu mubiri, iyo nzira hari igihe iba inzira yo gusukurwa ku byo tutanogeje tugira hano ku isi, nibyo twita purugatori. Ni inzira tuba turimo tugana Nyagasani, dusukurwa ni purugatori, tukagera ku Mana nta bwandu na buke dufite. Rero izo roho zitegereje kugera mu biganza by'Imana mu ijuru, tuvuga ko ari roho ziri mu purugatori. Roho ziri mu purugatori rero turazisabira kugira ngo zigere mu biganza by'Imana. Baba bafite inyota nyinshi, babona uko ijuru rimeze, ariko batararikandagiramo, bikabatera kubabara cyane. Iryo babara ribabaho n'iryo sukurwa, ni ugusukurwa n'ibyifuzo bikomeye byo gusanga Imana. Barimo kubona uko abatagatifu babayeho. Iyo nyota yo gusanga Imana rero igatuma bababara cyane, tukabasabira ngo bave mu purugatori bajye hehe? Bajye mu ijuru. Twaremewe kugira gute? Kuzajya mu ijuru. Twaremewe kuzajya mu ijuru, ntabwo twaremewe kujya hehe? Ntabwo twaremewe kujya mu muriro. Ariko abagomeramana bazayigomera kugeza ku ndunduro, batihannye bazajya hehe? Bizajya muri Kristo Yesu atuzwe. Niyo mpamvu uyu munsi tuzirikana abatagatifu, kugira ngo natwe dukomeze kugira inyota no kuzabasanga hehe? Mu ijuru. Dufite abazina bacu batagatifu, bagomba guhora batwibutsa ko natwe tugomba guharanira kuzajya hehe? Kuzajya mu ijuru. Guharanira kuzajya mu ijuru, wambaza uti nabikora gute? Ivanjiri uyu munsi iratwereka uburyo tugomba kwitwara kugira ngo tuzajye mu ijuru. Aba bahirwa bose bazajya mu ijuru. Hahirwa abakene umutima. Yesu abonye icyo kivunge cy'abantu, ni nk'abari hano, namwe muri kivunge, namwe muri benshi mwabukeye.
mwabukereye mwaje kureba Yesu, mwaje guhura na Yesu. Ariko none to kujya mu ijuru si ibanga, dore ibigomba kuranga bifuza kujya hehe, kujya mu ijuru. Icya mbere ngo hahirwa abakene ku mutima, kuko ingoma y'ijuru ari yawe. Ingoma y'ijuru ari yawe. Bifuza kuzajya mu ijuru, ubu bukene bwo ku mutima ni ngombwa. Ubukene bwo ku mutima ni ngombwa cyane. Nubwo uhora dukeneye Imana, duhora dushakashaka Imana nk'umukene nyine, duhora dushakashaka Imana uko bwije n'uko bukeye. Niba uhora ushakashaka Imana uko bwije n'uko bukeye, bikakubuza no gusinzira igihe cyose naho uri hose, uri umukene ku mutima. Urashakashaka iki? Ushakashaka Imana. Uhora ushakashaka Imana ukumva ntaho uragera, buri munsi ukumva ntaho uragera, ariko ukumva ushakashaka Imana, uri umukene ku mutima. Wowe wumva ko utari kumwe n'Imana ntacyo waba uri cyo, wowe wumva ko utari kumwe n'Imana ntacyo washobora, uri umukene ku mutima. Wowe wumva ko Imana ikurutira byose, ikakurutira bose, urahirwa kuko uri umukene ku mutima. Ubwo bukene ni ngombwa, uhora gushakashaka Imana. Wa mukene utagira ubona icyo kurya bimugoye, agahora ashakashaka ifunguro, akabyuka kare kare ajya gushaka ikiraka kugira ngo abone ifunguro. Mwese murahirwa muhora mubyuka kare kare mushakashaka Imana, murahirwa kuko muri abakene ku mutima. Gira ngo kuba abakene ku mutima nibyo byatumye tugira ngo tuza hano. Kristo Yesu aguzwe. Wowe waje hano udashakashaka Imana, ushaka wagira gute? Ukakwitanga kuko waba wayobye. Ndatekereza ko bari hano baje guhimbaza iki gitambo cy'Ukaristiya, bakuruwe no gushaka iki? Gushaka Imana, gushakashaka. Ngo amaso yacu ayazima kugeza tugiriwe n'ubu amaso yawe ugagirije mu ijuru. Uhora uhanze amaso Imana yacu, uhora uyihanze amaso, uhora wumva ukeneye impuhwe zayo uko bwije n'uko bukeye, uri umukene ku mutima. Urahirwa kandi uri mu nzira igana mu ijuru. Ntabwo ari ubutagatifu ari ibintu bihishwe. Icya mbere twumvise ngo ni ukuba ufite ubukene ku mutima. Kabiri, wahirwa biyoroshya ko bazatunga isi bo urwaye. Kwiyoroshya. Hari umuzi w'icyaha witwa kwikuza. Kristo Yesu aguzwe. Kwikuza ngo ni umuzi w'icyaha uhanagurwa imizi yose. Yari afite iki? Imizi yose. Hari imizi y'ibyaha, ariko muri iyo mizi y'ibyaha Sekibi Rusufero ngo yarikujije, ngo yibonye ubwiza, ngo arikuza, ngo atakaza kubana n'iki? Kubana n'Imana. Rero abiyoroshya barahirwa nabo bari mu nzira nziza igana Imana.
umunsi uzumva uri kwikoza uzamenye ko bigize gute bikurangiriye. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo abikuza bazagira gute, bazacishwa bugufi, n'abicisha bugufi bazagira gute, bazakuzwa. Kubera ko abicisha bugufi bazakuzwa, kubera ko abiyoroshya bazakuzwa, Yesu aduhishurira umunsi ko ariko no kwiyoroshya kugira ngo tuzabona Imana. Tugomba kwiyoroshya kuko turabizi turi abanyantege nke, hari byinshi tudashoboye. Kwicisha bugufi, kwiyoroshya bituma Imana yinjira mu buzima bwacu, maze ibyo tudashoboye Imana ikagira gute, ikabidushoborera, ikabidukorera. Wahirwa biyoroshya kuko bazatuma niba wiyoroshya uri mu nzira igana mu ijuru, uri mu nzira igana Imana. Ngo hahirwa abababaye kuko bazagira gute, basanga. Kristo Yesu ati hahirwa kuba barase ko hari bibi bizatuma tujya mu ijuru gute. Sibyo? Ushobora kwibaza uti kuba baratuma ajya mu ijuru gute? Kuba baratwara ibibi bizatuma ajya mu ijuru gute? Ariko ngo hahirwa abagize gute, kuko bazabuzwa n'Imana. Mu byahishwe turabona ukuntu kubabara ari byiza. Kubabara bifite isura y'ubwiza. Umwe mu bakamba afata ijambo maze arambaza ati, aba bantu bambaye amakanzu yererana ni bande kandi baturutse hehe? Ndamusubiza nti shobuja ni wowe wagira gute. Ni Yohana uri kutubwira ngo yashubije umukambwe yeretswe mu ijuru, aba n'uyu mukambwe mu ijuru. Ngo nuko rero uyu mukambwe aganira na Yohana, Yohana ari mu iyerekwa. Ngo mukambwe ngo aramubaza, ubwo mu bakambwe afata ijambo maze arambaza ati, abantu bambaye amakanzu, abo bantu bambaye amakanzu yererana ni bande kandi baturutseho? Ngo ndamusubiza nti shobuja niwe wagira gute, niwe bamumenya. Nawe arambwira ati, aba bavuye mu magorwakazi. Bavuye mu magorwakazi, bamesha amakanzu yabo, bamesha amakanzu yabo bayerereza mu maraso ya ntama. Niyo mpamvu Yesu aratubwira ati, hahirwa abababaye kuko bazagira gute, abazamesa amakanzu yabo bakayerereza mu maraso ya ntama, abo barashyirwa, bazabona Imana byanga byakora. Ububabare rero buri mu bituma tunyura mu nzira tugana iki, tugana. Abakene barababara n'abakire bakagira gute, bakababara. Abantu barababara n'abakuru bakagira gute, bakababara. Abanyabyaha barababara n'intungane zikagira gute, zikababara. Ababatijwe barababara n'abapagani bakagira gute, bakababara. Ariko ntabwo abababara bose baba bari kumesa amaraso yabo, amakanzu yabo mu maraso ya ntama. Ni ukubabara, ukababarana nande na Yesu, kubabarana na Yesu, kubabarira muri Yesu. Hari abantu bagomba amagara agira gute, amagara arasaza. Ariko ububabare bwawe nibutuma uva mu Imana, ntabwo uzaba umeshe, ntabwo uzaba ukwemeza amakanzu yawe mu maraso y'intama. Ni ryari ububabare bwacu butugirira akamaro? Iyo ububabare bwacu tubutuye Imana, iyo ububabare bwacu butadukuye mu murongo w'urukundo rw'Imana, mu murongo w'urukundo rw'abavandimwe bacu, iyo ububabare bwacu butaduteye gusenga ibigirwamana, tukarangamira Imana mpaka itugirira impuhwe, nk'uko twahoze turirimba, tuba turi kumesa amakanzu yacu tukayerereza mu maraso yande ya ntama. Niyo mpamvu Yesu tubwira
ati hahirwa abababaye baje hano mugize gutera murashyirwa niba murangamiye Imana ngo abe ariyo izaba hose, ngo abe ariyo izabakiza. Tumuve mu murongo w'Imana, tumuve mu murongo w'ivanjiri, tumuve mu murongo w'ikimana tubwira. Murashyirwa kuko mwahirwa abababaye kuko bazahuzwa. Baba bandusha amakanzu yabo bayerereza hehe? Mu maraso y'Imana. Kubabarana na Kristo tukazukana na Kristo, kubabarana na Kristo tugapfana na Kristo tukazukana nande na Kristo, kugira ngo tuzabane nande na Kristo. Hahirwa rero abababaye kuko barahirwa abasonze ubutungane bakabugirira inyota kuko bazahazwa. Usonze ubutungane, usonze ubutungane barangwa no guhora birinda ikibi, bahora barangwa no kwirinda icyaha bakagitinya. Abo ni abagize gute? Ni abasonze ubutungane. Kandi niyo baguye mu cyaha kubera intege za muntu, bihutira kwicuza ibyaha byabo, bihutira gushaka penetensiya kugira ngo bahanagurwe ibyaha byabo, bakomeze inzira y'ubutungane. Yemwe abashakashaka ubutungane, abantu baje muri iki gitambo cy'Ukarisitiya, ndabifuriza kugira ngo gusonzera iki? Ubutungane. Gusonzera ubutungane, ikimenyetso cya mbere ni ugutinya iki? Ugutinya icyaha. Ugutinya Imana ni ugutinya icyaha. Ariko wagwa mu cyaha ukihutira kugira gute? Gusaba imbabazi. Urumeze gutyo urimo gusonzera iki? Ubutungane. Bahirwa abasonzera ubutungane bakabugirira inyota, bakabugirira inyota kuko bazahazwa ibyishimo mu ijuru, bazahazwa umunezero, bazahazwa no kubona Imana, bazabona Imana. Wahirwa abagira impuhwe kuko bazagira gute? Kuko bazazigirwa. Hirwa abagira impuhwe kuko bazazigirirwa. Duhora tuzirikana impuhwe z'Imana iyo turi muri iri sengesho ry'impuhwe ryo gusabira abarwayi. Duhora twiyambaza iki? Impuhwe z'Imana. Ntabwo twiyambaza impuhwe z'Imana kugira ngo Imana itugirire impuhwe gusa, oya, ahubwo twiyambaza impuhwe z'Imana kugira ngo natwe duhe impuhwe zayo, natwe tuba abanyampuhwe nk'uko Data wo mu ijuru ari iki? Data wo mu ijuru ni umunyampuhwe. Hahirwa abagira impuhwe kuko bazazigira. Aha ngaha biratwumvisha ko dushobora kugira inyota y'ijuru, dushobora kugira inzara y'ijuru, inzara y'ubutungane, ariko tugumye turi abantu dukeneye impuhwe z'iki? Z'Imana. Kuko imbaraga zacu ntabwo zishobora kudukiza hatarimo iki? Hatarimo impuhwe z'Imana. Tuzajya mu ijuru atari kubw'imbaraga zacu, ahubwo kubera impuhwe z'iki? Z'Imana. Tuzaharanira ubutungane, tuzatinya icyaha, tuzanga icyaha, ariko tuzababarirwa igihe twaguye mu cyaha kubera impuhwe z'iki? Z'Imana. Izo mpuhwe z'Imana rero natwe zigomba kuturanga, tukaba abanyampuhwe nk'uko Data wo mu ijuru ari iki? Bahirwa rero kugira impuhwe ni ugusa na Data. Kristo Yesu avuga kugira impuhwe ni ugusa na Data, kuko Data wo mu ijuru ari iki? Ari umunyampuhwe. Igihe ufite impuhwe ukagirira impuhwe umuntu ushoboye, ukagirira umuntu ufite inyota, ukagirira umuntu wambaye ubusa, ukagirira umuntu utagira aho atuye, ukagirira umuntu impuhwe urwaye, ukagirira impuhwe abafunze, urashyirwa ukabashakira ubufasha, ariko nawe ukigirira impuhwe. Hari abantu batigirira impuhwe, sibyo?
hari abantu batigirira impuhwe. Iyo umuntu afashe icyemezo ngo agiye kwiyahura, nawe ntabwo aba agize gute, ntabwo aba yigiriye. Tugomba natwe kwigirira impuhwe kandi tukazigirira iki? Abavandimwe bacu. Hahirwa rero, hahirwa abagira impuhwe kuko bazazigirirwa, bazabona Imana, bazajya nabo muri ijuru, bazitwa abatagatifu b'Imana. Hahirwa abagira impuhwe, hahirwa abakeye ku mutima kuko bazagira gute? Basanga ucya ku mutima. Murakeye ku mutima, murakeye ku mutima. Ko mubitinya, dore ikizakubwira ko ukeye ku mutima ni kimwe ngiye kukubwira gikomeye. Ni uko uzumva nta muntu wanga mu buzima bwawe, ngo nta muntu ugize gute. Ese nta muntu wanga? Nta muntu wanga. Urwango rwanduza umutima, ruhindanya umutima, rukaza mu mwijima mu mutima. Ese umutima urimo urwango umeze nk'ingarani, ariko umutima utarimo urwango uba ukeye, uba wererana. Ikintu cya mbere cyatuma ducya ku mutima, hahirwa abakeye ku mutima, ni uko bataba bafite urwango mu mitima yabo. Murakeye? Nanga bajya mufite abanzi se? Niba hari umuntu wanga, niba hari umuntu wanga, utuye sinamusuhuza, utuye nguyu sinamuha n'amazi, utuye nguyu nahikiye yashya sinamutabara, ntabwo ukeye ku mutima. Ariko ntibirarangira, uyu munsi bisaba Imana kugira ngo ucya ku mutima. Abanzi bacu, abo twumva ko twanga, niba ndi kuvuga, ntabwo ari abo wanga. Aba bantu wanga ntabwo ari abakwanga. Abakwanga wibareba, wowe reba abo wanga, reba abo wanga, ubangira iki? Ubahora iki? Ntacyo ugomba kubangira, kuko ijambo ry'Imana riratubwira ngo nimukunda abakunda gusa muzahemberwa iki? Ngoko n'abapagani bariko bagira gute? Ngo rero ndababwiye ngo nimukunde abanzi banyu kandi musabire abatoteza. Ayo magambo aratuganisha kuri iyi ngingo y'abahirwa kuko bakeye ku mutima. Niba ukeye ku mutima urahirwa, uzabona iki? Uzabona Imana. Hahirwa abatera amahoro kuko bazitwa abana b'Imana. Nababwiye ko ingingo zituma tujya mu ijuru zisobanutse, nizo turimo kuganiraho. Kuko twaremewe kujya mu ijuru, ariko hari ibyo tugomba kubahiriza, hari intambwe tugomba gutera. Wahirwa abagize gute? Abatera amahoro. Kuri iyi si mwumva intambara hirya no hino, ibihugu birwana, intambara hirya no hino, amoko asubiranamo akarwana, ariko twumva n'ingo zirimo iki? Intambara. Muri iyi minsi hadutse imvugo ngo ingo zirimo iki? Amakimbirane. Ingo zabo zirimo amakimbirane. Bana, abafite ingo zirimo amakimbirane, mushaka kugira nibanga se? Mushaka kugira hejuru, ntabwo turabasema. Abafite ingo zirimo amakimbirane, mushaka kugira hejuru cyane, zamura cyane. Abana babona ababyeyi babo bari mu makimbirane, ntabwo ari muzamura. Abana babona ko ababyeyi babo bari mu makimbirane, nabo muzamura. Rero nimumanure, Imana ibaha amahoro, Imana ibaha amahoro, mutahane amahoro mu mitima yanyu. Ariko uwa mbere ugomba gutera amahoro mu rugo ninde? Ninde?
muvuge cyane. Mu rugo rurimo umugabo, umugore n'abana, uwa mbere ugomba gutera amahoro mu rugo ninde? Abagabo biteguye gutera amahoro mu ngo zabo. Abagabo biteguye gutera amahoro mu ngo zabo. Hejuru hejuru. Abagabo bashaka gutera amahoro mu ngo zabo. Hejuru. Imana bayikiye umugisha. Imana bayimugisha abagabo beza muharanira amahoro mu ngo zabo. Ariko hari n'abakabiri bagomba gutera amahoro mu ngo zabo. Abo ni bande? Abagore mwumva ko mugomba gutera amahoro mu ngo zanyu, mugakora uko mushoboye ngo mu ngo zanyu harangwa amahoro. Namwe nimushira agategereje. Murahirwa batera amahoro, ariko nimuhere mu rugo. Mu ngo zanyu harangwa iki? Bagore beza mushaka gutera amahoro mu ngo zanyu, Imana ibahe umugisha. Imana bamugisha. Amen. Abana ariko n'abana bananirana bagatera ibibazo mu ngo zabo z'ababyeyi babo, bagateza amahane iwabo, bagatera ababyeyi babo inabi. Ababyeyi babo bakarara barira. Bataba bamaze bigeze guhura n'umumama arabwira ati padiri nsabire, uzi ko ndi kwifuza kuba narabaye ingumba nkurikije ibyo abana bari kungora. Hari abana batuma ababyeyi babo bifuza ko baba ingumba, bibaza impamvu bababyara, kubera abana babarumbiye bagahinduka iki? Bagahinduka urungo. Bana mugomba gutera amahoro. Bana mugomba gutera amahoro mu rugo. Namwe hari igihe muteza ibibazo mu rugo, iyo mutangiye kunanira, iyo mutangiye kwigomera, iyo mutacyumvira ababyeyi banyu, ntabwo muba mutera amahoro mu ngo zanyu. Ngaho rero abana, abasore n'inkumi, mwumva muhamagarirwa gutera amahoro iwanyu. Muzamure ikiganza, zamura ikiganza rero tubasabire. Bakobwa namwe abasore bananiranye n'abana bananiranye, bagatera inama ababyeyi babo. Ijambo ry'Imana ry'uyu munsi rirabahindura abisembwa b'ababyeyi babo. Abananiranye Imana yoroshya imitima yabo, ibabaho baba abana bizihiza ababyeyi babo. Kandi namwe mwese babyeyi, mwese bana mwishimirwa n'ababyeyi banyu, kuko mubatera ishema, kuko mubatera ibyishimo, kuko mutera amahoro mu ngo zabo. Warabise mwese namutuka, gusa uko ni ugutera amahoro. Ntabwo Kristo wakwisobanura ari kuvuga ngo yaradutse nanjye ngira gute. Ntabwo bibaho. Yadutse ndamwihorera, sibyo? Ngo yaho ibyo yankoreye ngo nanjye nzagira gute? Nzamwishyura. Ibyo ntabwo ari Kristo, kuko ntabwo ari ugutera amahoro. Rero batera amahoro bazagira gute? Hahirwa abatera amahoro, kuko bazitwa abana b'Imana. Kandi mu isomo rya mbere twumvise ko turi abana b'iki? Turi abana b'Imana. Niko isomo rya kabiri ryatubwiraga ryo mu ibaruwa ya mbere mutagatifu Yohani intumwa, iyo baruwa ya mbere mutagatifu Yohani yatubwiraga ko turi abana b'Imana. Ariko tuba abana b'Imana atari ku izina gusa, kuba abana b'Imana mu bikorwa birajyana no kugira gute? Hashyirwa abatera amahoro, kuko bazitwa iki? Aba ni abana b'Imana by'ukuri, abana b'Imana by'ukuri. Ngo ni mu rurebe urukundo ruhebuje Imana yadukunda, kugeza n'aho twitwa abana b'Imana. Iyo utera amahoro utsindagira ko uri umwana w'Imana, uba utsindagira ko uri umwana w'Imana. Iryo ni ishema rikomeye ko turi iki? Abana. Ntabwo twakwitwara uko tubonye, uko turi abana b'iki? Hashyirwa
abatera amahoro kuko bazitwa abana b'Imana. Hahirwa abatotezwa bazira ubutungane kuko ingoma y'ijuru ari gutotezwa. Para gutotezwa uzira icyo ari cyo cyose, ahubwo uzira ubutungane, uzira kunogera Imana, uzira gukunda Imana, uzira gukurikira Yesu, murahirwa. Muri iyi si hari abantu bicwa kubera ko ari iki? Kubera ko ari abakristo. Hari abantu bameneshwa iwabo bagahunga kubera ko ari iki? Kubera ko ari abakristo. Hari abantu banga kujya mu mihango ya gipagani, bakanga gukorerwa iyo mihango, iwabo bakabaca, bakabatoteza, barashyirwa. Ngo barashyirwa ngo kuko ingoma y'ijuru ari ingoma y'ijuru ari iyabo. Twahereye ko hahirwa abakene, ingoma y'ijuru ni iyabo. None tugeze hano ngo n'abatotezwa bazira ubutungane, ingoma y'ijuru ni iyabo. Uratotezwa uzira ko uri umukristo, uzira ko usenga, urahirwa. Ingoma y'ijuru ni iyawe, uzajya mu ijuru. Komera, wicika intege, komera mu nzira watangiye, wicika intege. Niba utotejwe kubera ubutumwa ukora, kubera umurimo w'Imana ukora, ukaba utangiye gucika intege, iri jambo rije rikureba. Ngo niba utotejwe kubera gukurikira Yesu Kristo, kubera gukurikiza Yesu Kristo, kubera gukurikiza icyo ivanjiri tubwira, bikakuviramo gutotezwa kubera umurimo w'Imana urimo, kubera umurimo w'Imana ukora, iri jambo riri gukomeza. Urahirwa kuko ingoma y'ijuru ni iyawe, uzajya mu ijuru. Barahirwa nibabatuka, bakabatoteza, bakababeshyera ku buryo bwose, ari Yesu bagira gute? Babahora. Nimwishime munezerwe kuko ingororano yanyu izaba nyinshi mu ijuru. Ibyishimo byacu biri muri Kristo, umunezero wacu uri muri Kristo. Kandi ibi byose bidutera ibyishimo tukiri hano ku isi. Ibi byose twumvise bidutera ibyishimo tukiri hano ku isi. Twishime tunezerwe kuko twaremewe kuzajya twaremewe kuzajya mu ijuru. Niwese tuzishimire kujya mu ijuru. Kuririmba ryari mu gushyingura, ariko ntabwo ari indirimbo yo gushyingura gusa. Ni indirimbo waririmba uri mu mirimo yawe, imirimo yawe uri kubagara, uri gukora isuku, uri guteka, uri kwibuka ko waremewe kuzajya. Hari uturirimbo turirimba turi mu mirimo, kabura guhinga, ukaririmbo kari kuzamuka mu mutima wawe, kari kubagara, ukaririmbo kari kuzamuka mu mutima wawe, kagukumbuza ijuru. Yani indirimbo idukumbuza iki? Ijuru. Kandi katwibutsa ko turi abana b'Imana. Akaririmbo ntabwo ari ak'abapfuye gusa, kuko ni indirimbo y'abazima banyotewe kuzajya twaremewe kuzajya mu ijuru. Niwo twese
umwanya wawe ugize gute? Ijuru ni rigari cyane, umwanya wawe ugize gute? Umwanya wawe urahari, n'intebe yawe ugize gute? Intebe yawe irahari, intebe yawe ugize irateguye. Yesu yavuze ngo ngiye kubategurira umwanya kugira ngo ahondi ntabwo abariho kuzagira gute. Hari ikinyoma ngira ngo kure mu mitima ya bamwe bari kumva n'abazanyumva bose n'abazumvira inyigisho bose. Hari ikinyoma shaka kugira ngo gukubitira hagize gute ahakuba. Icyo kinyoma ni ikinyoma abantu bagendana bakabeshya abandi bababwira ngo ijuru ryaruzuye, ngo hagombaga kujya n'ibihumbi bingahe, ngo hagombaga kujya n'ibihumbi 144, ngo none ryaruzuye, ngo nta hantu mwabona ho kujya, ngo naho ubwo nimushakashatse kwibera hehe kubera ku isi. Icyo ni ikinyoma, ntabwo ijuru ryuzuye. Ariko icyo kinyoma cyatewe no kudasobanukirwa n'ibyanditswe bitagatifu. Reka twumve iki byanditswe bitagatifu bitubwira kuri uwo mubare, dusobanukirwe n'uwo mubare kugira ngo icyo kinyoma tugikubitire ahakubuye, ababa bagifite mu mutima wawe kibavemo, imitima yabo ike, ko twese twaremewe kujya kuzajya mu ijuru. Icyo kinyoma rero gihera hano mu Byahishuwe umutwe wa 7, ngo ndongera mbona undi mumarayika ngo arazamuka, ngo ajye iburasirazuba afite kashe y'Imana, ngo avuga n'ijwi riranguruye, ngo abwira ba bamarayika bane bari bahawe ububasha bwo kugirira isi nabi n'inyanja, muririnde kugirira nabi isi, inyanja cyangwa ibiti, mbere y'uko turangiza gushyira ikimenyetso ku gahanga k'abagaragu b'Imana yacu. Mwashyizwe ikimenyetso mu izina rya Data na Mwana na Roho, twashyizwe ikimenyetso. Ariko gushyiraho n'ikimenyetso ntibirabashyira. Muririnde kugirira nabi isi, inyanja cyangwa ibiti, mbere y'uko turangiza gushyira ikimenyetso ku gahanga k'abagaragu b'Imana. Ngo nuko numva umubare w'abashyizweho ikimenyetso, muneze amatwi mukanguke. Ngo numva iki? Abantu 144 bo mu miryango yose y'Isirayeli. Biri mu Byahishuwe umutwe wa 7 umurongo wa 4. Uyu murongo wa 4 w'abantu bumvishe nabi, bawusobanura nabi, batangira kwigisha bayobya abandi ngo ijuru ryaruzuye. Ariko ngo twize ukuri, ijuru ntabwo ryuzuye. Mu ijuru umwanya wawe urahari, ntiwagira hano, niba bazavuka ejo n'ejo, mbere kugeza igihe isi izashira igenda bayigize gute birahari. Ibindi ijambo rero bikaba bisobanura iki? Icyo bisobanura turakibona munsi yaha, ariko reka tubanze dusobanure iyo mibare. Ngo bavuye mu miryango yose y'iki y'Isirayeli. Ijambo 44 ni umubare ugomba gusobanura kuri ibi. Ijambo 44 ni 12 tukubye kangahe? 12 tukubye 12 bibyara kangahe? Bibyara ijambo 44. Kugira ngo ibihumbi ijambo 44 tukuba kangahe? Tukubye igihumbi, sibyo? Tukubye igihumbi. Rero umuryango w'Imana ugizwe na 12 bakomoka ku muryango wa Isirayeli, ku bana 12 ba Yakobo bagize umuryango w'iki wa Isirayeli.
ariko Isirayeli icyo nayo ishingiye ku ntumwa 10 izo ntumwa 10 Kiliziya yubatse dukubye 12 imiryango 12 tubona 12 dukubye 12 tukabitangaye ariko kubera ko bakomoka aho ari benshi cyane dukubye ibihumbi bivuga ibintu byinshi cyane rero ijambo 14 ni 12 dukubye 12 tugakuba kangahe tukayana igisobanuro cy'aha munsi nyuma y'ibyo mbaga nyamwinshi umurongo wa 9 mu mutwe wa 7 hasobanura ijambo bivuga nyuma y'ibyo mbona imbaga nyamwinshi y'abantu batashobora kubarura ituruka mu mahanga yose mu miryango yose mu bihugu byose no mu ndimi zose bari bahagaze imbere y'ubwami n'imbere ya Ntabwo bambaye amakanzu yererana kandi bafashe imikindo mu ntoki imikindo ni ikimenyetso cy'amahoro bambaye amakanzu yererana ni ukuvuga ngo babaye abatagatifu bafite imikindo mu biganza byabo bakavuga mu ijwi riranguruye bati ubucunguzi bw'Imana yacu yicaye ku ntebe y'ubwami bukaba n'ubwanga amen ntabwo tuzajya mu ijuru tuzaririmbana n'indirimbo kandi ntabwo ari indirimbo ndende cyane ahubwo aya magambo bayasubiyemo kenshi tukadufatanya nabo kuyasubiramo kuko natwe twashyizeho iki ikimenyetso y'amahanga naho reka dusubire mu ndirimbo y'abakijwe y'abacunguwe y'abahagaze imbere yawe ubucunguzi bw'Imana yacu yicaye ku ntebe y'ubwami ubucunguzi bw'Imana yacu yicaye ku ntebe y'ubwami Amen. Amasingizo ikuzo ubuhanga ishimwe icyubahiro imbaraga n'ububasha ni iby'Imana yacu ukwiriye kuzahora bisimbura iteka amen murakoze cyane rero tuzajya rero mu ijoro turirimbagiza indirimbo z'ibyishimo n'abatagatifu turimo guhimbaza uyu munsi yaramugendera uti twifurije kuba mutagatifu rero byari bikomeye kwacu